Barakubwiye ati numara ko wabona amafaranga menshi uzahite ugura imodoka, ugura inzu, ugura imyenda wumva neza ko wishimiye, utangire usohokere muri ya mahoteli y'inyenyeri eshanu. Ariko barakubeshye, ibyo byose ni ibigira ngo bigutandukanye n'amafaranga yawe wakoreye bikugoye. Izo ni campaign, iyo ni marketing. Ni abakire bakoresha ibishoboka byose kugira ngo gukura amafaranga ufite mu mufuku yabahe. Kugira ngo umenye neza ko ibyo nkubwira biri serie, nuko abagerageje ibyo bintu n'ubundi nta gihe kinini cyashize baje kwisanga n'ubundi bongeye kuba bakena nyine bari hasi. Buriya mu gihe ubonye amafaranga haba hari ibintu ugomba kuba wagura by'ingenzi cyane biruta kuba wahindura imyenda, wahindura inzu wabagamo, wahindura bimwe mu byo wakoraga ugatangira ko wakora ibindi, wahindura amarestora. Hari ibindi by'ingenzi birenze ibyo ngibyo wakabaye witaho. Mu gihe wabonye amafaranga cyangwa se mu gihe wavuye mu bukene ukajya mu bukire, hano hari ibintu wakabaye witaho mbere y'ibindi byari byo byose. Kubera ko ibi bintu ngiye kuba nakubwira nibyo bintu by'ingenzi cyane kuruta ibyo witaho. Murakaza neza ikiganiro bakita Isi n'abantu, naho ndi gutegura ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe ndi Oliver Regra. Murakaza neza. Ikintu cya mbere ugomba kwitaho mu gihe watangiye kuba wabona amafaranga cyangwa se mu gihe wabonye amafaranga ahagije, tangira wite ku isura yawe. Buriya isura yawe ni ikintu cy'ingenzi ugomba kwita waba uri umukobwa cyangwa se uri umuhungu. Akenshi cyane abahungu ibingibi babirekera abakobwa, ariko nanone nimba uri umuhungu ukeneye kugaragara neza. Nta mpamvu yo kugira amafaranga ukomeze ugaragare nk'ibandi. Nimba ufite ibintu bitameze neza ku maso, hari uduheri duriho nyine bizagusaba ko batubaga, ukaba warabuze amafaranga yo kubikoresha mbere, nimba wayabonye genda batubage isura yawe ijye ku murongo. Nimba amenyo yawe ari ibihingikirane atameze neza, genda bagushyiriyemo apareye utangire ugaragare neza. Reka ze nkubwire impamvu ugomba kwita kuri ibi bintu. Buriya isura yawe n'imigaragarire yawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bigira effect cyangwa se bigira uburyo bivuze ko byagukonekta n'undi muntu uwo ari we wese nyine, kubera ko ugaragara neza cyangwa se uburyo umeze. Ubushakashatsi bwerekanye neza ko buriya abantu bafite isura nziza cyangwa se bameze neza mu maso n'uburyo bitaye ku masura yabo, iyo bagiye mu kazi cyangwa se iyo bagiye gusaba akazi, bishobora kuba byatuma babona akazi kuruta cyane babandi bafite amasura atagaragara neza. Nanone bikunda kuba byakerekana neza ko abantu bafite isura nziza abantu babagirira icyizere cyane kuruta babandi bafite amasura atari meza. Ni byiza cyane, n'iby'ingenzi rero kwita ku isura yawe mu gihe watangiye kuba wabona amafaranga. Si nibyo gusa, abantu nibatangira kuba bakwiyumvamo nyine bakabona isura yawe ni nziza, batangiye kuba bagukunda, bazatangira kuba attractive kuri wowe. Nicyo gihe uzatangira kuba mu mubano na ba bantu b'inzozi zawe nyine wumvishe neza ko ushaka kuba wateretana nabo. Abanyarwanda baca umugani ngo bavuga ibigoramye imihora ikarakara, nimba mbivuze neza. Ariko nyine nuko nyine ubizi neza ko isura yawe itameze neza. Iyo utangiye kubana amafaranga uko waba umeze kose, tangira wite ku isura kugira ngo ukurure icyizere cy'abantu. Mu buryo bumwe cyangwa se ubundi abantu aho bava bakagira baricuruza, ahubwo uburyo twicuruzamo nibwo butandukanye. Physical appearance yawe nayo iracuruza. Niyo mpamvu bamwe babaha akazi abandi bakabihorera. Niyo mpamvu bamwe babaha akazi ko gukora ahantu runaka abandi ntibakabahe, biganye n'ibigendeye n'uburyo bagaragara cyangwa se imirebere yabo. Ikintu cya gatanu ugomba kwitaho mu gihe wagize amafaranga, ugomba kwita kuri physical appearance yawe cyangwa se uburyo ugaragara. Biragoye cyane ko wagira amafaranga ariko nanone ntuyaryoherwe kubera ubuzima bwawe butari bwiza kubera uburyo umeze nyine. Buriya akenshi cyane iyo wamaze igihe kinini nyine ushaka amafaranga, hari igihe uba usanga nyine ibindi byose warabitaye inyuma. Ariko nanone mu gihe wabonye amafaranga aba aricyo gihe cya nyacyo kugira ngo wongere wite nyine ku bintu wataye inyuma. Ibyo bintu warataye inyuma harimo ubuzima bwawe, physical appearance yawe, ukajya muri gym ugakora nyine umubiri ku buryo uri buze kuba waba umuntu ugaragara. Nta mpamvu yo kugira amafaranga ariko nanone wagenda mu nzira bakaba bagukubitira ubusa nyine kubera uburyo ugaragara. Buriya physical appearance aba ari nziza. Ujye wibuka neza ko hari amadiru, hari ibintu bimwe na bimwe abantu bataguhamo ibiraka cyangwa se batakemera kuba babonana nawe cyangwa se bakanagusuzugura kubera uburyo ugaragara. Aba ari iby'ingenzi rero mu gihe wabonye amafaranga ko ugomba kongera ugakora ku isura yawe nyine n'umubiri wawe kugira ngo ugarukane ubushongore n'ubukaka wakabaye ufite mu myaka yose. Icyo gihe ukaba wari urimo urashaka ayo mafaranga. Buriya iyo wamaze gukora umubiri cyangwa se ufite shape, isura igaragara neza, confidence yawe n'uburyo witwara mu bandi bantu tangira kuba byashiftinga bikagenda bijya hejuru. Abantu benshi buriya bashobora kuba banafite amafaranga ariko imigaragarire yabo ikaba ituma confidence yabo nabo ijya hasi.
icyiza kiba gihari buriya sport iyo umaze kubona result ntoya cyangwa se utangiye kubona uburyo urimo uragenda uhinduka uhita uba addicted na sport kandi aba ari ikintu cyiza kizatuma ubuzima bwawe bubaho neza. Buri kimwe cyose mu buzima kiba cyoroshye mu gihe wumvise neza ko icyo kintu ugikeneye kandi ukagishyiramo imbaraga zawe. Ikintu cya gatatu buriya ugomba kwitaho mu gihe wamashije kuba wabona amafaranga ni ikintu bita igitanda cyawe, matera yawe n'imisego yawe n'amashuka yawe. Buriya iyo ubonye amafaranga warabaga ahantu ariko nanone ukareba ibiryamirwa byawe uburyo ubayeho ntabwo bikunejeje aba ari iby'ingenzi ndetse aba ari n'iby'agaciro cyane gutangira kwita kuri icyo kintu. Buriya gukura uri umukire cyangwa se gukura nta mafaranga ufite biragoye cyane kuzigera umenya ibyiza byo kuryama ahantu heza nyine. Hari ibintu nyine uba ugomba kwitaho ukibona amafaranga kubera ko ibyo bintu aba ari ibintu by'ingenzi nyine uba ugomba kuexperiencinga. Hari abantu benshi kuryama cyangwa se gusinzira kugira ngo babone ibitotsi aba ari ingora bahizi atari uko batabishaka ahubwo ari ukubera aho barimo bararyama icyumba cyabo igitanda cyabo imigaragarire nyine yacyo. Rero iyo ubonye amafaranga biba byiza cyane guhita wita nyine kuri icyo kintu. Buriya ikintu kibabaje cyane nuko abakene ikintu bataha amafaranga televiziyo nyine ahenze gusa bakireboho iyo babonye amafaranga batangira kwiga uburyo bagomba kubategura icyumba cyabo matera zabo imisego yabo ibintu nyine nk'ibyo ngibyo n'ibitanda bararaho kubera ko barabizi neza umumaro wo gusinzira neza uburyo gutekereza neza nabyo bizira ku buryo wasinziriye amafaranga urimo uratekereza ko ugomba kuba waguramo matera ayo mafaranga yakube cyangwa se uyegeze hejuru gatoya ujye umenye neza ko ujye spendinga kimwe cya gatatu cy'ubuzima uzabaho kagispendinga mu kintu cya kane buriya n'ubumukire ugomba guhita witaho ndetse ukacyitaho mbere y'ibindi ni ibiryo cyangwa se ibyo ushyira mu nda yawe. Buriya imirire yawe nanone igira umumaro cyane. Hari ubuzima wagiye ubamo butari bworoshye urya ibiryo biciriritse ugashyiramo ketchup kugira ngo byibuze bigaragare nk'aho biryoshye capati uburyo nyine bw'ibiraha ibintu nyine biranga bidafututse ibijumba ibirayi bitagira ibindi. Rero iyo wagize amafaranga bari cyo gihe utangire urye ku mafaranga yawe. Iyo watangiye gukorera amafaranga iki nicyo cyagiye utangira kuba wamenye neza ko buriya ibiryo niyo nka fuels yawe cyangwa se ni nkacyo gituma ukomeza kuba watera imbere. Ugomba guhiga ukamenya ko ugomba kwita ku mirire yawe. Buriya imirire yacu rimwe na rimwe hari igihe aba ari igena n'imitekerereze yacu. Birumvikana nimba urya nabi n'imitekerereze yawe ntabwo iri buze kuza imeze neza. Rero nimba warabashije kubisurvivinga ukagira amahirwe ibyo wakoraga bikakubyarira umusaruro aba ari cyo gihe cya nyacyo nyine ngo utangire urye neza hanyuma ugire ibitekerezo birenze ibyo wagiraga. Icyo ushaka kuba nakubwira muri iki kiganiro si nkubwira ati genda urya ibi ngibi cyangwa se uhindura ibyo waryaga. Oya, icyo nkubwira ni kimwe, tangira wite kurya karite kuruta kurya kantite. Mbere nimba wararyaga kugira ngo uhage tangira kurya ibituma ubaho neza cyangwa se ugira imikorere myiza kuruta uko uri buze kuba warira guhaga. Ikintu cya gatanu buriya numara kuba waba umukire ujye wita ku kintu bita igihe cyangwa se gushyiraho igihe ugatuma abantu bamenya neza ko bagomba kuba babira ahantu igihe bagomba kuba bahabera kubera ko barabizi neza ko niba batari aho hantu mu gihe bagomba kuba bahabera bitari buze kuba byababera byiza. Buriya iyo wagize amafaranga ibintu byo kuvuga yego cyangwa se kwemera buri kimwe cyose abantu bagusabye bigenda bigabanuka ugatangira kwiga kuvuga oya cyane. Kubera iki oya? Kubera ko nyine uba wumva ibyo bintu barimo barakubwira bitajyanye cyane n'ibyifuzo byawe cyangwa se n'ibyo ushaka kuba wakora. Biragoye cyane ko umukire ahava akagira azigira atakaza igihe kiwe nyine mu bintu abona neza ko bidakwiye kuba byatakazwamo igihe. Ntabwo ari uko abakire babigenza. Abakire bose aho bava bakagira baba bagira ngo buri kimwe cyose bakora kibe kiribuze kuba cyababyarira umusaruro. Ubu ngubu nimba ufite amafaranga nicyo gihe ngo ukore ibintu byawe neza kubera ko uzaba uri mu bintu nyine bikungukira. Iyo wamaze kubona amafaranga watangiye gusobanukirwa watangiye kubona inzira ya nyayo ushobora kuba wanyuzamo nyine kugira ngo ubone ayo mafaranga ukeneye. Ikintu cya gatandatu buriya ugomba kwitaho mu gihe wamaze kuba wabona amafaranga ni location cyangwa se ahantu ubarizwa.
yaba aho utuye, yaba aho business yawe iri, buri kimwe cyose. Ariko business yo mujye mwitonda, reka tuvuge aho utuye. Ushobora kutabimenya cyangwa se ngo bisobanukirwe, ariko nanone ahantu utuye nicyo cyemezo uba wafashe mu buzima bwa nyine, ukumva neza ko ugomba kuba waba aho ngaho. Ubushakashatsi bwerekana neza ko ahantu utuye hatuma abantu mugendana nyine baba nk'abantu batuye aho religion cyangwa se iyobokamana, yewe n'uwo uzashyingirwa n'abantu muzakorana bose bakinfluensingwa nyine n'ahantu utuye. Mu buzima buriya ugomba kwibuka neza ko ukuri hafi y'amafaranga cyangwa se ukuri hafi y'abanyamafaranga ni nako uzakorera amafaranga menshi. Ibi bisobanuye neza kabone n'ubwo waba utuye ahantu hanyaho cyangwa se right place, ushobora kuba wahindura aho hantu utuye kubw'ibyiza cyangwa se kubwo wumva neza ko ahantu ugiye kuba wajya ariho hantu nyine hakubereye. Ibyo bisobanuye neza cyane ko uko uri hafi y'akazi kawe ni nako bizajya bigusunikiriza bigatuma ukomeza kuba wagera nyine mu kazi vuba cyane bishoboka. Ikintu cya karindwi ni ukugura bya bintu wumvaga neza ko ushaka kuba wakora cyangwa se ushaka kuba wagura kera, ariko ukaba utabifitiye ubushobozi. Nimba wabigiriye ubushobozi, tangira ubigure. Nimba wumva neza ko hari imodoka ushaka kujya ugendamo mu kazi nyine warabonaga abandi bayigendamo ariko wowe nta bushobozi ufite, yigure, kubera ko n'ubundi ni wowe urimo urakorera nyine, ipfa kubita agiye kuba yagusubiza hasi. Ariko nimba upanga kugura imodoka, wenda ukaba ubona neza ko wagura iciriritse byaruta cyane ukaburetse ukarindira, hanyuma wagira amafaranga yo kuba wakigondera ya yindi ukayigura nyine kugira ngo wuzuze inzu z'iteka ryose wahora gurota. Buriya nta kintu cyakugora cyane, nta n'ikintu kibabaza umuntu wo gukorera amafaranga akavuga ati nimbona amafaranga nzabaho neza. Ariko wamara kuba wabona aya mafaranga mu biganza byawe, n'ubundi kwa kubaho neza ukabyibagirwa ugakomeza kuba wabaho ubuzima budakwiye nyine. Biba byiza cyane rero kwibuka neza ko nimba uriho kandi wabonye amafaranga, jya wibuka kubaho kuko wabayeho igihe kinini utayafite. Buriya ujye wibuka neza ko byose urimo urakora uba urimo urikorera, kubera ko n'ubundi urabyihorera ugasanga urimo urabyihorera nyine ntuzigere ubona umwanya jya ukora ibintu bigushimisha mu gihe ubona neza bitari buze kuba byakwicira imipango. Ikintu cya munani buriya ugomba kuba wakora, nimba watangiye kuba wabona amafaranga atangiye kuba yaza, tangira ushake umuntu uzajya ugusukurira inzu, wowe undi nyine uzajya wita ku nzu yawe, kubera ko buriya ni ibintu by'ingenzi cyane. Icyo gihe wataga urimo urasukura inzu yawe uzatangira kugita urimo urakora nyine ibindi bintu biri buze kuba byakwinjiriza, kuruta cyane uko wakabaye ugita nyine urimo urakora amasuku mu nzu yawe. Shaka abantu, numara kuba wabona abo bantu ubishyurire kugira ngo gukorere bya bikorwa utabasha kuba wakora. Ariko nanone ujye wibuka neza ko hari ibikorwa ugomba kuba wakikorera, harimo ibyo gutemberana n'imbwa zawe cyangwa se gutemberana n'abana bawe cyangwa se n'ibindi bintu. Ariko nyine ugire ibyo ushyira ku ruhande, iyo wagize amafaranga uba ufite occupation, uba ufite ibindi uri buze kuba wakitaho. Rero wibivanga ngo wumve neza ko byose wabibasha, nujya kwita kuri ibyo bintu uraza gusanga hari ibyo birimo birica. Ikintu cya cyenda ni ikintu nacyo cy'ingenzi cyane, buriya numara kuba wabona amafaranga uzatangire wige cyangwa se utangire wongere igihe wa spendingaga n'umuryango wawe, kubera ko umuryango wawe uba warawuburiye igihe mu gihe urimo urashaka ayo mafaranga. Nimba umaze kubona ayo mafaranga rero nicyo gihe cya nyacyo cyo kugira ngo wongere wiyunge n'umuryango wawe, mwongere mufatikanye, wongere ugire igihe gihagije cyo guspendingana n'abawe. Buriya ikintu bita umuryango kiba gitandukanye cyane iyo bigeze ku kintu bita amafaranga cyangwa se ikindi cyari cyo cyose. Umuryango wawe, papa wawe, mama wawe ntabwo bashaka ibintu bihenze kuri wowe, oya. Icyo bagushaka ni uko uri hafi yabo mukishima mukidagadura nyine mukamarana igihe. Ababyeyi bawe banezezwa n'akantu gatoya rwose, ushobora kuba wabagurira kimwe mu gikoresho batari bafite bakanezezwa n'uko nyine wabaguriye icyo gikoresho, cyangwa se ukabafata ukabatembereza nk'ahantu runaka. Ni ibintu biba byoroshye cyane ariko benshi barabyirengagiza, kandi ni ibintu by'ingenzi cyane buriya buri muntu wese aba agomba kuba yakorera umubyeyi wiwe cyangwa se abantu bamureze. Ni ibintu bituma rero bakubaha ndetse bakanagushyira ku mutima wabo, kubera ko nyine ubu bazirikana cyane. Mu gihe wabonye amafaranga hari expense ababyeyi bawe ukwiye kuba wabakuriraho nyine, izo expense zigatangira kujya ku mutwe wawe. Kubera iki? Kubera ko nyine wabonye amafaranga ntabwo ukiri nka wa wundi bari bazi. Nimba ufite amafaranga tangira wige kwita ku babyeyi bawe. Ikintu cya cumi buriya agomba kwitaho mu gihe wabonye amafaranga, ntuzigire na rimwe wibagirwa abarimu bawe cyangwa se babandi bakwigishije kugira ngo
ubone ayo mafaranga ufite. Buriya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ibintu ufite nibo ubikesha nyine, ni nayo mpamvu ugomba kubibuka. Buriya abantu bakwigishije nibo bantu baguha initiative, nibo barakweretse ati dore ikibuga uburyo kimeze, tangira ugende. Rero uwo muntu aba yaragutangiriye ubuzima, mu gihe ubonye amafaranga nawe uba ugomba kumwitaho, ntabwo uba ugomba kumureka nyine ngo agende gutyo, kandi yarakwigishije ukabona ibyo ugomba kuba wabona. Ibyo ngibyo aba ari ukudashima. Buriya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi hari igihe usanga hari umuntu wakwigishije ariko wakitegereza ugasanga amafaranga yishyurwa na amafaranga makeya, ariko wareba iyo wamuhaye n'ibyo yaguhaye kubera kumva neza ko agushaka kure, yabiguhaye nyine afite umutima mwiza, yego wamuhaye amafaranga make ariko wareba ibyo yaguhaye bitandukanye cyane n'amafaranga. Uwo muntu wakugiriye ineza, watumye igera kujya ugezeho ndetse wakweretse ikibuga neza nta gukinze, ukabikoresha neza nkuko yabiguhaye, ndahamya neza ko nta mpamvu n'imwe ufite yo kuba wakibagirwa uwo muntu, kubera ko uwo muntu niwe waragushyize hanze nyine akagushyira kuri platform ya nyayo. Birashoboka cyane ko yari kukubeshya ntubone ibyo ngibyo umaze kuba wabona cyangwa se tugera aho ngaho wageze, ariko nimba yarakubeye umwizerwa akakubwira ati nuko nguko ubigenda, aba ari ikintu cyiza cy'agaciro nawe ugomba kuba wamushimira. Ikintu cya cumi na rimwe buriya ugomba kwitaho cyane mu gihe wabonye amafaranga, numara kubona amafaranga ntuzibagirwe inkuru wateraga, ntuzibagirwe ahantu wasohokeraga. Birumvikana cyane biri mu rugendo rwo gushaka amafaranga wabigoye, ariko hano niyo umaze kuba wasingira amafaranga utangira kuba wabona igihe cyo gutuza, igihe cyo gukora ibintu byawe. Rero nimba ufite igihe jya ushaka za nshuti zawe za kera, nimba bari bakuzi gutera inkuru nziza wongere ubatere inkuru, nimba bari bakuzi ku kintu runaka wongere nyine utume bakwibukira kuri icyo kintu, ubi wa muntu bazajya bahora iteka ryose bibuka mu matwi yabo. Iyo umaze kubona amafaranga bari cyo gihe cyanyacyo cyo kugira ngo utemberere hahandi utigeze utembera kubera kubura umwanya cyangwa se kubura amafaranga, aba ari cya gihe cyo kujya ahantu gusura abantu wumvaga neza ushaka kuba wasura n'ahantu wumvaga ushaka kuba wasura, kubera ko nanone amafaranga uba warayagize kugira ngo agukorere, ntabwo waragize amafaranga kugira ngo akubere imbogamizi. N'ubundi icyo kintu nicyo kintu gikunda kuba cyabangamira abantu baba bakire cyangwa se abakire bashyashya nyine bakigira ku butunzi vuba, bumva neza ko amafaranga babonye agiye kuba yababera imbogamizi akabatandukanya n'abantu. Ariko se koko niko byagakwiye kugenda? Oya, amafaranga ntiyakabaye akubera imbogamizi, ahubwo yakabaye aba ikiraro cyo kugira umubano mwiza n'abandi bantu, kubaka umubano urambye. Nimba ufite ibintu wumva neza ko ushaka kuzakora nubona amafaranga, nuyabona ntuzatiriganye uzabikore. Ikintu cya cumi na kabiri ugomba kwitaho mu gihe wabonye amafaranga, nubona amafaranga ntuzibagirwe gukora ibikorwa by'urukundo cyangwa se ibikorwa byo gufasha. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane, kubera ko buriya umuntu mu buryo bumwe cyangwa se ubundi iyo atanze cyangwa se yafashije abantu hari ikintu bimuremamo akumva ameze neza. Hari n'igihe nyine uba utarabigerageza cyangwa se uba utarumva nyine ibyiza byabyo kubera ko utarabigerageza, ariko mu gihe wabigerageje biba byiza cyane, uzi kubaho wumva neza ati hari abantu wangesha ubuzima, aba ari ibintu byiza cyane. Wiba busy cyane ngo wite ku mafaranga ukorere business, wibagirwe neza ko hari abandi bakeneye ubufasha bwawe. Ubufasha bwawe ushobora kuba bwabahindurira ubuzima. Nicyo gihe rero nimba nawe ubifitiye ubushobozi, nta mpamvu yo kuba utakora ibikorwa by'urukundo. Hari ibanga ugomba kuba wamenya buriya isi cyangwa se karma, icyo watanze nicyo ubona. Nanone abantu buryo duteye duha bariya tubona neza ko bafite ubushobozi ndetse n'ubushake bwo kuba batanga, kuruta babandi bigundirizaho ibintu bumva neza ko ntacyo batanga kuri bagenzi babo. Ugomba kubyumva ukanabimenya gutya. Igihe cyose uzajya utekereza ko ugomba kuba wakongera urwego rwo gutanga cyangwa se upgradinga, nanone ubukungu bwawe nabwo buzagira hamwe buva bugire ahandi bwerekera, kubera iki? Wapgradinze nyine imitekerereze yawe. Uko utangira kuba watanga vuba, nanone niko uzatangira kwakira vuba. Ibyo bintu ujye ubyibuka. Ikintu cya cumi na gatatu buriya ugomba kwitaho, numara kubona amafaranga wumva neza ko wishimiye uzahite ugura garderobe wishimiye cyangwa se aho ubika ibikoresho byawe, yaba ari imyenda yaba ari inkweto nyine zawe. Icyo kintu uzakiteho mbere y'ibindi. Ati ngo ni ukubera iki? Ibyo bitangira gutuma ibintu byawe biba ku murongo, kubera ko buriya akavuyo ufite mu nzu yawe nanone kagena ibyo uribuze kuba wakora buriya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nujye no kugura uzatangire uhindure uburyo waguragamo ibintu.
utangire wumve neza ko ugomba kugura karite kuruta uko wagura kantite. Utangire ugure ibintu bizamara igihe kirekire kuruta ibiri trend cyangwa se ibyo abantu barimo barakwereka ko ari byo bigezweho. Iyi niyo mpamvu imwe abakire bose nubitegereza uzajya ubona bambara kimwe mbega ibintu bitangaje ndetse biri hejuru. Oya, baba bambara ibintu ukaboneja bisubiyemo ukabona nta logo. Ariko nanone wakitegereza ibintu byabo ukabona nyine ni ibintu by'agaciro kandi bibahesha agaciro kandi biri karite ya mbere. Kabone nubwo ari bikeya ariko nanone urabona neza ko bikwiye nyine. Nawe mu gihe wabonye amafaranga iyo myumvire ni ugomba kwimakaza. Reka nguhe urugero rutoye. Nimba uri umu.com cyangwa se wambara ibintu bigezweho gusa, hari ikintu ubona muri garderobe ukabona icyo kintu nubwo kigezweho ariko ntabwo wagishyira ku mubiri wawe. No kubera iki se? Ni ukubera ko icyo kintu ububona neza ko nyine cyavuye kuri fashion. Abakire rero ntabwo ari uko babigenza. Abakire bo baba bafite abatayeri babo babadodera bakababwira ati ndashaka ikintu kiri unique cyanjye undodeye gikomeye kandi cyiza. Birumvikana abo kizigera kiva kuri garanti cyangwa se kuri fashion kubera ko icyo kintu abandi bantu bazavuga ati iki kintu turakizi. Oya, ahubwo uzahura ukibona namu mukire acyambaye ukibona nyine kigucange kubera ko ni design yiwe nyine nibyiwe yihimbiye. Ntabwo agendera ku bintu biri trend. Ibintu biri trend nibyabakene quantité cyangwa se ibintu byinshi nanone nibyabakene qualité nibyo byabakire ibintu bifite agaciro. Ikintu cya 14 ni subscription zawe. Tekereza ibintu wahoze iteka ryose wishimira. Wenda tuvuge wumvaga ukeneye internet itari buze kuba yakurangira na cyangwa se internet itari buze kuba yaba limited ngo megabyte zashize mega wumva nyine bigutesha umutwe. Nimba ufite amafaranga gura subscription nyine ya internet itari buze kuba yarangira. Niba na ngombwa bakuzaniye fiber optic wawe kubera ko ufite amafaranga yawe. Ushyira imbaraga nyine muri bya bintu utakoraga cyangwa se muri bya bindi utabonaga kubera iki ubukungu bwawe mwiyo minsi ntabwo bwari bumeze neza. Rero mu gihe bumeze neza sinumva impamvu utabifata nyine ngo bishyire ku rundi rwego umva neza ko wishimiye. Barambi kubwira ati buriya ikintu cy'ingenzi cyane ni wowe kandi wakoze igihe cyawe cyose kugira ngo wowe utere imbere. Sinumva rero impamvu utabisigasira. Ujye wibuka neza ko byose wakoze wabikoreye wowe n'umuryango wawe. Rero nta mpamvu yo guta ibigushimisha inyuma. Yego, igihe kinini wariyimye pe byari by'agaciro kubera ko wari urimo urarwanira nyine ibyo bintu ugezeho. None se kubera iki ubigezeho ukaba udashaka nyine kwishimira ibyo bintu wagezeho? Tekereza ikintu cya 15 buriya ugomba kuba wakora mu gihe umaze kuba wabona amafaranga ahagije mu mufuka wawe n'uko upgradinga ubuzima bwawe. Ati kwa upgradinga ubuzima bwawe gute? Buriya iyo ufite business cyangwa se ukugenda ugira amafaranga menshi nyine hari ikintu ugenda ukorera abaturage imisoro guverinoma iguca ku bintu igenda igabanuka. Kubera iki? Iyo ufite tini abantu bafite tini barabizi ko hari uburyo bashobora kuba bajya kugura ikintu hanyuma icyo kintu bakakigura nyine bakerekana tini yabo hakaba hari umusoro uri buze kuba utari buze kuba wababarwaho nyine. Kubera iki? Bagaragaye nkaho barimo bararangura. Rero ayo mafaranga yose urayakoresha mu upgradinga ubuzima bwawe ukavuga ati okay nimba hari imisoro ntakibasha kuba nakishyura birumvikana cyane ko nanjye ko hari ibindi bindi ngiye kuba nakora. Ibyo ni ibintu ugomba kwitaho nyine mu gihe umaze kuba wabona amafaranga kubera ko buriya iyo wabonye amafaranga bitandukanye igihe cyo kubabara igihe cyo kwiyima nanone kiba kimeze nkaho kigeze ku musozo. Wikomeza rero kuba muri icyo gihe. Nikoze cyane kubana nanjye nkuko mubizi ikiganiro cyo nisi n'abantu naho njye gutegura ndetse nkana kugezaho nk'ibisanzwe. Ndi Oliver Regra. Ciao ciao. Hasta la vista. Tubonane mu bindi biganiro.